ndagushuje ukomeje gukurikirana ibiganiro byacu ntandi abisanga ni kuri Good People Shows ngende Shackman. Uyu munsi rero nta magambo menshi mfite yo kuvuga, ahubwo mfite kuza ndasa on point mvuga ku kintu cyanzanye, babwira nti ibintu kabisa bikomeje kugera ku rundi rwego, aho showbiz nyarwanda ikomeje. Niba twavuga ko gutera imbere simbizi, niba twavuga ko gutera inyuma mu bundi buryo simbizi, gusa nyuma y'izi saga ntago nzi aho bizagarukira. Nanjye ndategereje nkuko namwe mutegereje, sindi umuhanuzi, sinere ko hazaza, nge ntago mateka mitwe, sindi Sarongo. Nkomeje kubabwira ngo mukore subscribe kuri channel yacu y'abanyarwanda ya Good People Shows, mukore subscribe, like na comment kujya tujye komeza kubana mu biganiro byinshi cyane bigiye bitandukanye. Nawe utarakora subscribe nyamuneka injira mu muryango w'aba Good No Man Rest. You know what it is, No Man Rest. Niyo ntuza yacu, niyo logo yacu, ni No Man Rest, nobody rest, No Man Rest, even girl no girl rest. Niba uri umuntu ukiri mu mwuka, niba uri umuntu ugihumeka, ewa nta mwanya ufite wo guhumeka cyangwa se kuba wahagarika vibes cyangwa se wahagarika gukora, because no man rest, kugira ngo ukomeze nayo kwinjira muri uwo muryango w'abantu ukomeje kuzamuka. Dore ko muri iyi minsi mike tumaze gukora hamaje kujyaho ibihumbi 10, hamaje kujyaho abantu 1000 n'abantu 14. Ndagira ngo muzamure mugere byibuze nko ku bihumbi nka 10 byibuze by'aba subscribers, ahandi nkomeze kubatwikira bakubita inkuru nziza kandi zigezweho. Nimushaka kuba updated mu Rwanda, kora subscribe, hano dukora buri kimwe cyose kugira ngo mubashe kuba mwamererwa neza. Umunsi rero sasa ndagira ngo nkubwire ngo abantu cyangwa se iyi showbiz nyarwanda hano igeze kuri rwa rwego aho umuntu atabasha kubaha abakuru be, cyangwa se atabasha kubaha abamubanjirije muri iyi business, atabasha kubaha abamubanjirije muri iyi show. Nge nubaha abantu bakuru kandi bantanze muri iyi business. Niba waba nkurusha imyaka ariko warantanze muri iyi business, ndakubaha kuko uri respect, you deserve more respect, kubera ko wakoze ibirenze kundusha cya kandi ubikora mbere. Uyu munsi rero ndagira ngo nkubwire ko abantu bamaje kubyimba, niba ariko nabyita, cyangwa se abantu bamaje kugera ku rundi rwego ku buryo umuntu atakibasha kubaha abamukuriye, cyangwa se atakibasha kubaha abantu bakuru bakoze ibintu mbere ye. Sasa umunsi tugiye kwinjira mu biki, umunsi tugiye kwinjira mu buryo ukifata ku mavuta yikoza cyo akavuga ati agahagarara agashinga izosi imbere ya riba, akikoza mu gatuza, akikora mu gatuza. Ari mu kiganiro cyo kuri channel yitwa Fata ku Mavuta, nimba ari Fata ku Mavuta dukima clips, ndakeka ni Fata ku Mavuta clips, afite logo ya Kinkongo cyangwa se y'ingagi nkuru, kuko nkuko yita ngo ni ingagi nkuru mu murwa. Uyu mugabo rero ngo ni Fata ku Mavuta yagize atya yikubita mu gatuza, aravuga ati ge rwose ntago mwanzanaho ibi ngibi. Umuhanzi uzongera cyangwa se undi muntu wese uzongera kundega muri RIB avuga ngo namuvuzeho, aya namagambo Fata ku Mavuta yivugiye, nabwo ngo sinzajya mbacishamo cyane ama video cyangwa se ngo nshyiremo amashoti y'ibyo bavuze, kuko ibintu babiteresha copyright cyane cyane yawe bikagenda cyane. Dore ko n'ubwa mbere ya Go TV show irivaho bamushinje turatuntu twa now nitwo tuntu bamushinje kugira ngo kubite copyright bari abatipe bandi bakorana. Niyo mpamvu rero nkubwira ngo nanjye nirinda kubishyiramo, nkabikubwira mu magambo sometime nkagushyiramo agashoti gato cyane kugira ngo umve ko ibyo mvuga bifite ibimenyetso. Nyamase rero sura umugabo ni Fata ku Mavuta yarahagaze, yikora mu gatuza, ashinga ijosi, aravuga ati jewe ubwanjye Fata ku Mavuta, yivuga amazina ye. Arangije aravuga ati sinzongera kwitaba RIB mu gihe umuhanzi cyangwa se umuntu runaka yagiye kundega ngo namuvuze. Nuko nguko Fata ku Mavuta yivugiye, uko nguko mbivuze, ntacyo nkuye muzajye ku kiganiro cye mu birebe nkuko yabivuze, yarabivuze rwose. Ariko mwe na Jada aravuga ati njyewe sinzongera kwitaba RIB ngo navuze umuntu cyangwa se ngo navuze umuhanzi runaka. Muri iyi minsi rero RIB nayo ntago yacecetse, nayo meze nkaho nibyo nkubwira ngo muri iyi minsi abantu ntibacyubaha ababakuriye, ntago abahanzi bacyubaha cyangwa se abanyamakuru bacyubaha RIB nk'ikigo gishinzwe ibyaha, ahubwo nk'ikigo gishinzwe kugenza ibyaha, ndakeka ahubwo abantu bigize abandi bandi. Aho Fata ku Mavuta yagize atyo rivugira, n'umunyamakuru nako n'umukuru wa RIB, umuvugizi wa RIB witwa Murangira Bitsiyeri, yagize atyo ahagara nayo kuri mikoro avuga ati ndagira ngo mbabwire ngo umuntu bita Fata ku Mavuta nadahagarika guteranya abantu, cyangwa se nadahagarika gufata abantu akabahondanisha, ntago tuzigera tumureka, tuzamufata nayo turamwihanangije iniga sopo ya nyuma. Nkafata ku Mavuta rero nk'umugore wivugira ati nta muntu uzongera kumpamagara muri RIB ngo nongere kuyitaba, dore ko nta kindi yazira uretse umunwa. Noneho RIB muri aya masaha, muri iyi minsi RIB niri kumwiregera, ko twabyita, kuko bamuhaye agasopo aramubwira ati umuntu uzongera witwa Fata ku Mavuta niyongera kuvuga amagambo nk'ariya ahondanisha abantu, ntituzongera kugira uguti, ntituzongera kumushyiraho imiyaga, nayo tuzamuhamagara. Urumva rero ko Fata ku Mavuta ageze ku rwego rwo kuba atakitaba RIB mu gihe hari undi wamureze ngo yamuvuze, ahubwo wubwe noneho asigaye atumizwa na RIB ikaba ariyo isa n'imurega cyangwa se imwiregaho, ni nk'uko twabivuga, kuko ubundi umuntu wamuhaye gasopo
gasopo kuriya ubusa naho mbese nyine umuhaye ntarengwa ugasa nk'ari wo mwiregeye kuko nta wundi muntu waje ngo amurege ahubwo we bishatwa ko ibiro gwenda bashobora kuba baramureze kenshi ntiyitabe ahubwo none bakamwihera agasopo ubwabo. Niyo mpamvu nkubwira ngo muri iyi mihanda abanyamakuru n'abahanzi runaka bamaje kubyimba baruta bakuru babo, aho twasanze umuhanzi bita The Ben atagihabwa respect n'umuntu witwa Bruce Melody kandi yaramutanze muri aka kazi. The Ben yaje muri za 2007 na 2006 ndakeka, mu gihe Bruce Melody yaje muri za 2012. Urumva harimo interval hafi y'imyaka 6 yose umuntu ari mu kazi azwi yaramenyekanye, warangiza ukaza nyuma y'imyaka 6 ukumva ko utakimwubaha ahubwo ngo wafata akanyafu ngo ukamutsibagura. Nibyo nagumye nkubwira nti nta muhanzi cyangwa se umunyamakuru cyangwa se abantu bacyubaha bakuru babo cyangwa se bacyubaha mu babatanze muri business. Even if niba burusha umuntu imyaka y'ubukure ariko ntago wamurusha imyaka ya business uramwubaha. You deserving a respect ya kuko icyo gihe abakurusha ibyo bintu kandi abakurusha na experience ntago cyo wakora kugira ngo umurenze kuri experience afite muri ibyo bintu ntibishoboka. C'est pas possible no conference yavuze. Sasa rero saha honyine ahubwo umunyamakuru witwa Yago Pondat nawe yagize atya afata ku gahanga yibwirira umuntu bita mama urwa Gasaburi ya Scovia Mutesa aramubwira ati nubwo uzi ko undusha muri ibi bintu cyangwa se ati baragushunze, niko yavuze ndakeka ari ururimi yakoresha ati baragushutse ngo niwe munyamakuru wa mbere ngo niwe munyamakuru ngo usesengura ngo niwe munyamakuru ariko ngo ndakwihanije ngo ntuzongere kumvuga cyangwa se kungira inama y'ikintu nkora. Urumva abantu bageze ku rundi rwego nyamuneka ngo kwifata akabwira umuntu w'umumama umurusha imyaka, umurusha urugo, umurusha abana, umurusha ikinyamakuru gikomeye kandi gikundwa n'abantu benshi, umurusha ikinyamakuru gikundwa n'abantu bazwi rwose bateye imbere b'abantu bazwi bafite mu bwonko hazima. We dore ko Yago Pondat ari umuntu wumvwa n'abantu bagiye batandukanye, ingeri nyinshi z'abantu batandukanye, ariko nta wundi muntu wafata ikinyamakuru nka Mama Rwa Gasabo ngo agisome cyangwa se akicareho yumve ibyacyo. Ari umuntu uri aho ngaho udashinga, aba ari umuntu nyine wiyubashye niwe abantu bumva ubundi barabira bigano bya hari abanange nkaba mvuga nti abantu banjye ni aba VIP no mpamvu mbita aba no man rest, kuvuga ngo nta muntu ubundi nta kiremwa muntu kiruhuka mu gihe kigihumeka, no mu gihe wakoze ibikorwa bizima nturuhuka. No man rest ubundi icyo bishatse kuvuga, no mu gihe wakoze ibikorwa bizima ugakora show business cyangwa se ugakora ibintu byawe ukita ku bintu byawe neza, ibikorwa byawe ntibiruhuka, byo niyo wowe waruhuka ntago ibikorwa byawe biruhuka. Izina ryawe rero kivugwa muri imyaka turacyavuga ba Bob Marley, turacyavuga Che Guevara, kandi abenshi cyane tubavuga tutarabaye no muri generation yabo, katwikomereze twivugira ku bantu batagiha respect abantu babarenzeho. Hanyuma rero Murangira Beats yakomeje aha gasopo cyangwa se aha warning muntu witwa Yago Pondat aravuga ati n'uwitwa wese ngo yaba yarashyizeho ikiganiro cya Yago Pondat atavuga biriya bintu ati bigize icyaha. Nawe nimba warashyizeho ibiganiro by'uriya muntu nyamuneka, cyangwa se urafashe udushoti ukadukataka tukatwaplodinga cyangwa se ukadushyira ku mbuga nkoranyambaga zawe ati siba. Nta kindi nka ndirimbo y'aba muhungu ngo ni siba, bakubwira ngo nawe siba ntukenewe kubireba. Sasa rero undi muntu dusa naho tugiye gusa naho ari nawe ducogoreza iki kiganiro cyangwa se dusa naho dusorezaho iki kiganiro ni umuntu witwa Jackie niwe muntu wundi wiyamwe cyane birenze n'umuntu bita Murangira Beats. Umuvugizi wa RIB Dr Murangira Beats yagaye abantu bahaye uruvugiro cyangwa se platform. Jackie aranabihanangiriza ngo uyu mukobwa yihanangirijwe kenshi azizwa kuvuga ko ari indaya, ko atunzwe n'umubiri we. RIB yatanze gasopo ya news ya nyuma ku muntu wo ari we wese wamuhaye uruvugiro ngo abameze nkawe ntibakwiye kuruhabwa. Ibibaye mu gihe bivugwa ko Jackie yabonye umugabo uzamuhaza agahinda yahoraga avuga. Muri iyi minsi rero ko nabyo ndaza kubyinjira muri iyi minsi, Jackie yatangaje ko yamaje kubona fiancé cyangwa se afite umugabo ngo bagiye kwibanira, akakira agakiza, akakira Yesu umwami n'umukiza we. Abenshi niko bari kunabivuga cyane bava mu comment, kuko kuri Twitter nakubwiye nti nge comment za Twitter ngiye kuzanze bacishiriza amaso umuntu udafite ubushobozi bwo kujya kuri Twitter cyangwa se ariko ufite ubwo kujya kuri Facebook. Ariko ndagira ngo nkubwira ati ibintu byose byavuzwe kuri Twitter mujye muhitamo nkubita muri comment mumbwire uti byahanaho tubwire ibyabaye, kuko comment zose ndazisoma. Comment utanze niyo wayitanga wikinara ndayisoma kandi nkari replaying nkagaragaza ko nayibonye. Hanyuma sasa hano bavuze ngo hari uwitwa Imana Imana niyo bisubizo Ororuya nimbari
Aleluya kuko yabifatanya bagaragara na yavuze ngo Jackie agiye gukizwa Uwiteka aramukunda igihe kirageze ngo yakire Yesu nk'umwami n'umukiza. Hanyuma hari n'undi witwa ngo Ngendahayo yavuze ati Ribu we ufite akazi kenshi kandi katoroshye big energy stand up. Umva ko bya bintu abantu babujije ibintu kubivuga cyangwa se kubikoresha, ariko ikibazo cyanyu muracyabivuga. Nyamuneka niba udashaka kwiteza ibibazo ihagarika ibintu bya big energy. Hanyuma sasa abantu witwa Keremati bavandimwe mwumve neza Ribu iragaya abantu bahaye uruvugiro abantu nk'aba. Urugero nka Jackie sibyumvikana se iyo uteze amatwi umwana kandi ibyo avuga ukabyumva ukabishyigikira ubu uri umwana ukubye kenshi. Ribu muyumve akeka nsubiramo akantu ngo bavandimwe mwumve neza Ribu iragaya abantu baha uruvugiro abantu nk'aba. Urugero nka Jackie sibyumvikana se iyo uteze amatwi umwana kandi iyo uteze umwana amatwi kandi ibyo avuga ukabyumva ukabishyigikira ubu uri umwana ukubye kenshi. Ribu muyumve neza ndabasabye kandi ni ukuri nanjye ndagaya abantu babakoresha interview. Aba ni comment zano bagiye batanga. Jackie nyabuneka bamaso uwo mugabo nagatumwa urapfuye kabisa. Aba ni abantu bagiye bamugira inama. Naho Isimbi Nourine ko aza kabivuga ko ntawe baha nuko we atari kimwe n'abandi. Ribu nayo indaya ni nyinshi zibitangaza nibareke Jackie yibereho neza. Jackie ararengana pe. Ubu Ribu izi amashano yigisha ubusambanyi banambaye ubusa mu Rwanda. Ukwangana Jackie mumureke yatwitse kera amaye nkako. Hanyuma sasa hano aravuga ngo ubu se ari abatukana n'abamamaza ibikorwa byabo ninde wo gukurikiranwa. Never judge a book by its cover. Congrats Jackie nawe ibyiza byakubera. Hanyuma sasa ngo nukuri Jackie Imana ihaza ibyifuzo bye kandi reka abavuga bavuge ntawubuza, ahubwo wowe komeza abatungure gusa uzababara uzajye mbarara. Ariko se abantu ko bakomeje kurakara. Ariko Ribu nta bushobozi igira bwo gufunga cano y'umuntu n'abazaga babyeyi. Hari ahantu handika ibintu bitasobanutse. Hanyuma ngo niba Jackie abivuga ariko atabikora, Jihadi akaba yaratangaje ko video yashyize hanze yabyifuje kera kandi ko ari akazi akora online. Murumva uwo bakihanangiriza ari inde mu Rwanda? Amagana kakanu niko mu gihe Jackie avuga ibyo byose, ariko Jihadi we none video yarasohotse bati narabishakaga nkora online numva nyine kunashyigikira ibintu by'amahero, ariko nta bamuvuze. Wow, congratulations rwose turabyishomiye kandi Uwiteka akomeza amufate. Ubu se Jackie niwe kibazo kuruta bariya birirwa bamamaza ubutinganyi. Kuki bo batarabiyama cyangwa bagire abo bafunga ko byo bimaze kuba isesemi ku masocial media. Wa mugani hari n'abandi bo bagenda bamaze by'abatinganyi ngo ndumutinganyi biki birayo nabyo rwose leta ikwiye kubikurikirana nabyo ikaba yabica intege. Jackie uraberewe kandi uri mwiza n'uwo muntu muraberanye. Aberekana ibitu aberekana nuko ku macano yabo ko mutababahana kandi ahita agarukiraho. Harya abagabo barabona yarapfuye cyangwa uwo mugabo ni umwiyahuzi, ariko wasanga ari nyine marogi ushaka kwamamaza aho abakiriye baraza bamusanga. Data kabisa. Kuki bidakurikirana Gasuku se iramutinya? Ari Gasuku na Jackie ninde utukana? Thierry nawe atinya Gasuku kubi. Niwe yayibazaga. Jackie uwo mugabo nawe azakuragiza nka Dr. M
ibyo yakoreye dore mbogo vava akwereka ko agukunze kandi aje kuguha amarozi. Imana ishimwe rwose, RIB ikomeze ikore akazi. Aba bamamaza uburaya kuri YouTube ni benshi cyane. Jackie si we wenyine ubivuga, nibahere kuri Jihad. RIB niyo yamuhaye urubuga rwo gusebya u Rwanda n'abanyarwandakazi. Jackie nje biranejeje kuba ugize umugabo. Ubutumwa ni bwinshi cyane, ni bwinshi, wasoma ugacya bukira bugacya, ariko ndagira ngo mbwire ngo aya nibo wenda nasa n'uwabanje kuba nabashije kuba nakoraho, cyangwa se najya kuri Twitter nkasoma ibyo bagiye bavuga, nubwo harimo abandika nabi iki n'ibiki. Kinyarwanda buranye ikintu nanjye kingora cyane kugisoma, kandi ndi umunyarwanda nanuje ibyangombwa by'abanyarwanda, ariko ikinyarwanda narahigiye nize mu Rwanda. Ikinyarwanda ewana, iyo umuntu agize gutya agashyiraho mistake kabisa kugira ngo uyikosore gusoma ewana biragorana. Kandi agira ngo nkubwire wowe utarakora subscribe, like, share na comment kugira ngo ujye ubikora, kugira tujye dukomeza kubana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye, kandi ujye ukomeza kubana natwe mu biganiro bitandukanye. Nta handi wabisanga ni kuri Good People Show. Kora subscribe, like, share na comment kugira tujye dukomeza kubana. Amahoro y'Imana baye nawe, salamu shalom.